Reka twongere tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe mu makuru ndetse no mu bindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Namakuru mashagezweho mu gitondo cya kare kuri uyu munsi wa gatatu w'icyumweru ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatandatu 2026. Amakuru acagiye kwibanda kuri izi ngingo z'ingenzi zikurikira. Muri iki gitondo imirwano ikomeye irakomeje kandi irakomeye mu bice bitandukanye bya teritwari ya Masisi, bikaba rero bibaye nyuma y'iminsi ikomeye hari kuba imirwano ikomeye mu bice zo muri teritwari ya Masisi harimo Rubaya, Kibabi, Ruke n'ahitwa Katobotobo zongeye guhinduka ndetse byinjiye mu bidasanzwe. Turaza kureba iri kugenda biba ni mu gihe kandi bitangazwa ko M23 nayo ikomeje gukora deployment mu buryo budasanzwe izana abasirikare benshi kabuhariwe muri ibi bice. Ibigaragara kandi binemezwa ko byabigiye kuba intandaro ikomeye y'imirwano ikomeye. Turaza kureba iri kubera mu bice bya Kibabi na Rubaya aho bitangazwa ko zongeye gukomera. Turaza kandi kubabwira ibikubiye muri raporo ikomeye y'imirwano ikomeye yabaye mu duce dutandukanye harimo Bidegu, Gakenke, Mikenke na Kibati ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa gatandatu 2026. Kuva ku isaha saa 6 z'ijoro kugeza ku isaha saa 10 za mu gitondo ry'ingabo za leta ya Congo zakoze operation mu kirere ibizwe mu gisirikare nka Aerial Strike Operation yakoreshejwemo drone zo mu bwoko bwa kamikazi ndetse na TK6 drone. Huko bigaragara turaza kureba rero ibiri kuba muri ibi bice. Hagatoro turaza kubabwira amarira akomeye ibiri kugenda bigaragara mu bice bituyemo abanyamurenge ndetse nuko kugeza ubu ngubu bamwe mu bakurikiranira hafi bari gutabariza abari muri ibi bice. Turibuze kubabwira ko Ibeni aha ni mu bice bimaze iminsi bigaragaramo ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Umusirikare wa UPDF yashinje FARDC ubwicanyi bukorerwa abaturage. Ibi bikorwa gute n'iki yatangaje? Turaza ro kureba ibiri kugenda bitangazwa kuri iki gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Turaza kandi kubabwira ko Uburusiya bwagabye ibitero kuri Ukraine. Ibitero rero bizagaragayemo drone zirenga 600 ibyongeye kugaragaza ubukana bw'imirwano ikomeye. Naho mu Rwanda mu karere ka Ruhango umugabo yasindishije umugore we ahita amwica. Bizabaye inkuru iteye ubwoba ndetse ababaje abatari bake. Mbere ko twinjira mu makuru yacu mu buryo burambuye, reka duhere mu Ruhango tubabwira iby'inkuru Nshya mugongo. None duhite tujya mu buseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Congo tubabwira ibiri kugenda biba. Ni mu Rwanda mu ntara y'Amajyepfo mu murenge wa Bizimana mu kagari ka Ntenyo mu mudugudu wa Kavumu haravugwa inkuru y'urupfu rw'umugore wishwe n'umugabo we amukubise umuhini mu mutwe. Zabaye ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu 2026 aho bivugwa ko mbere yuko uyu mugabo yica umugore we w'imyaka 41 witwaga Niyonsenga Claudine yabanje kumugurira inzoga nyuma bageze mu rugo ahita amwivugana. Abaturage bo muri aka gace baganira n'itangazamakuru bavuze ko ibyo byatunguranye kubera ko uyu mugabo yajyaga yigamba bitatunguranye kuko uyu mugabo yajyaga yigamba ko azica umugore we kubera ko yari yarageragezaga umuhini nawe akaba rero ari ibintu bivugwa ko yari yarateguye. Umwe mu baturage utuye hagize ati yari yaraguze umuhini awushyira mu nzu yirirwa abibwira abantu ngo nzamwica birangira koko abishyize mu bikorwa. Turifuza ko bamuzana akaburanishirizwa mu ruhame abaturage twese tugaterana tukamushinja ibyo yakoze. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bizimana wa Mwiza Jean d'Arc yavuze ko uyu muryango wari usanzwe ubanye mu makimbirane ahanini yaturukaga ku businzi. Yavuze ko bagerageje kubaganiriza babasaba ko batandukana kugira ngo hatazagira wivugana mugenzi we, ariko ntibyabaye. Gitifa bivuga yagize ati baraganirijwe birananirana babagira inama y'uko buri umwe yatandukana n'undi. Yakomeje avuga ko umugabo ukekwaho kwivugana umugore atawe muri yombi ndetse kubu afungiwe kuri station y'urwego rw'ubugenzacyaha mu murenge wa Bizimana. Uyu mubyeyi yasize abana 3 yabyaranye n'uyu mugabo wamwishe.
tumwifurije iruko ridashira. Reka twerekeze mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, duhere neza mu Rubaya tureba iri kugenda biba aha ni muri teritwari ya Masisi. Ivy'urugamba byongeye gukomera kandi byongeye guca igikuba nkuko amakuru dufite. Ni operasiyo zikomeye kandi zikaze zikomeje kugenda ziba mu gitondo cya kare kuwa gatatu itariki ya 3 Kamena 2026. Amakuru ari kuva mu bice bitandukanye byo muri teritwari ya Masisi aragaragaza ko hari impinduka zigaragara ku rugamba. Ni nyuma y'iminsi hari kugaragara ibikorwa bya gisirikare byibanze cyane mu duce twa Rubaya, Kibabi, Ruke, ahitwa Katobotobo. Amakuru ari guturuka ku bantu bakurikiranira hafi bijyanye n'ibikorwa bya gisirikare biri kugenda bijya mbere muri ibi bice, baragaragaza ibijyanye n'urugamba rumaze iminsi rugaragara bifitanye isano n'ibikorwa bya gisirikare byibanze cyane mu duce dutandukanye. Amakuru guturuka mu bantu bakurikirana ibijyanye n'imirwano muri kano gace baravuga ko hari igikorwa cyo kohereza ingabo ziyongera ku zindi kugira ngo zikomeze ibijyanye no kurinda umutekano wa Rubaya, umujyi ufite agaciro gakomeye kubera ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Haragaragara kandi ihinduka ry'imiterere y'ibikorwa bya gisirikare mu masaha ya nijoro ndetse no muri iki gitondo. Abaturage bo mu bice bya Kibabi na Rubaya batangaje ko kuva mu masaha nyuma ya saa sita z'ijoro kugeza mu rukerera habonetse ibikorwa byo kwimura no guhindura imyanya y'ingabo ndetse n'ibikoresho bya gisirikare. Aya makuru avuga ko hari imitwe y'ingabo yagaragaye isubira mu myanya yari isanzwemo irimo mbere. Bikaba rero ibi ari ibintu bikomeje kugenda bitungura abatari bake. Ibi ni ibikorwa bikomeye bikomeje gushimangira ubwirinzi buri kugaragara ahangaha muri teritwari ya Masisi, by'umwihariko uburinzi bukomeye muri aka gace ka Rubaya. Abasesenguzi mu bya gisirikare bo baravuga ko ubu bwoko bw'imyitwarire ubuzwi nka tactical redeployment, aho ingabo zisubira mu myanya yateguwe mbere y'uko ndetse na nyuma yo kurangiza ubutumwa bwihariye cyangwa nyuma yo kubona ko intego yari yatumye uzoboherezwa yamaze kugezurwaho. Akaba ariyo mpamvu bashobora kuba bari kugarurwa muri ibi bice. Mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa gatatu rero ibikorwa by'ubugenzuzi n'iperereza rya gisirikare reconnaissance operation byakomeje. Bivugwa ko biri kubera mu bice cyane birimo ahitwa Ruke, Katobotobo, aho amakuru menshi yakomeje gukusanywa hagamijwe kumenya neza uko imirongo y'urugamba ihagaze nyuma y'ibitero n'imirwano yabaye mu minsi ishize. Ku rundi ruhande amakuru akomeje aravugwa cyane najyanye n'ibikomeje kugenda bivugwa kuri Generali Mutayomba Stanislas, umwe mu bayobozi bazwi cyane mu bikorwa bya gisirikare by'abazarendo bikorerwa muri teritwari ya Masisi. Uyu muyobozi yakomerekeye mu mirwano yabereye ahitwa Marema kuwa gatandatu ushize ahagana ku isi ya saa 7 z'amanywa nk'uko amakuru ari guturuka muri ibi bice bivuga. Amakuru dufite y'ibikorwa byabereye aho imirwano yabereye yaravuga ko uyu General Mutayomba yakomerekeye mu bikorwa bya combat engagement. Iki ni igikorwa cyari kigamije guhagarika no gusubiza inyuma ibitero byari bikomeje mu gace kegereye Rubaya. Nyuma yo gukomereka hakozwe igikorwa cyihuse cya medical evacuation, aho yahise akurwa ku rugamba ajyanwa ahantu yizewe kugira ngo ahabwe ubuvuzi bwihuta. Bamwe rero baravuga ko kuri ubu ngo ashobora no kuba yamaze kugezwa i Kinshasa, aho amakuru ari guturuka mu bamwegereye aravuga ko ubuzima bwe bwifashe neza kandi ari gukurikiranwa n'abaganga. Ibyatumye benshi mu bamushyigikiye bavuga ko ashobora kongera kugaruka mu bikorwa bya gisirikare nyuma yo gukira. Ariko abandi baravuga ko uyu Mutayomba ashobora no kuba yaritavye Imana. Aba nabogamiye ku ruhande rwa M23 bo baratangaza ko ubuzima bwa Mutayomba umeze nabi, ariko kugeza ubu nta makuru aratangazwa mu buryo buri officiel agaragaza neza ukuri kw'ibiri kugenda biba ndetse n'ibijya mbere. So ubwa mbere Mutayomba akomerekeye ku rugamba rwo muri Rubaya, kuko no ku itariki 30 Mata 2024 nabwo yari yakomerekeye mu mirwano ikomeye yabereye muri kariya gace. Nyuma y'igihe cyo kwitabwaho n'abaganga yongera gusubira ku rugamba ndetse akomeza kuyobora ibikorwa bya gisirikare. Mu gitondo cyo kuwa ku itariki 3 Kamena 2026 ishusho rusange y'umutekano muri Rubaya no mu nkengero zaho iragaragaza ko nta mirwano ikomeye iratangira mu masaha ya mbere y'uyu munsi. Icyakora amakuru yemeza ko impande zitandukanye zikomeje ibikorwa byo gukusanya amakuru, gusuzuma aho ingabo zihagaze no kongera gutegura imyanya y'ubwirinzi.
abasesenguzi mu bya gisirikare bemeza ko igihe nk'iki gikunze kurangwa n'ibikorwa za force reorganisation defensive consideration logistics resupply ndetse no kongera gusuzuma operation objective mbere yuko hafatwa imyanzuro mishya ku rugamba. Kugeza muri iki gitondo Rubaya iracyafa nkuko makuru ya local informers ndetse na zanda covers bigaragaza. Muri iki gitondo mu gace ka Rubaya biragaragara ko hakomeje kugenda hagaragara indi myiteguro ikomeye, aho hari kugenda hagaragara kugeza ibikoresho by'ingabo mu bice bitandukanye. Biravuga ko kandi biri gukorwa cyane cyane hagati ya Masisi, Nyiragongo ndetse na territoire ya Rucuru. Ni mu gihe impande zose zikomeje gukaza ingamba z'umutekano no gukurikirana uko ibintu bihagaze ku mirongo y'imbere y'urugamba. Abaturage muri utu duce bakomeje gusaba amahoro no gusubira mu byabo, bagasubira mu buzima busanzwe nyuma y'amezi menshi hagaragara ibikorwa bya gisirikare bikomeje guhungabanya imibereho yabo. Kuwa gatatu ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa Kamena 2026 ijambo rikomeye ryakomeje kuvugwa cyane mu karere ka Rubaya no gukomeza kwitegura uko ibintu biri guhinduka ku rugamba, aho buri ruhande rukomeje gukora tactical maneuvers, force repositioning, battlefield assessment mu rwego rwo kwitegura icyiciro gikurikira cy'ibikorwa bya gisirikare bishobora kugena uko imiterere y'urugamba izaba imeze mu minsi iri imbere nkuko biri kugenda bigaragara kandi bigaragazwa. Dukomeje nandi makuru, reka tubabwire ko kuwa kabiri ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa Kamena 2026 ibikorwa bya gisirikare byakaje umurego ku murongo w'urugamba huza territoire ya Warikare na Masisi, ahabaye imirwano ikomeye n'ibitero by'indege zitagira abapilote byibasiye ibice bituwe n'abaturage benshi. Kuko byatangajwe n'ubuyobozi bwa FC, bavuze ko kuva ku isaha 6 z'ijoro n'iminota 30 kugeza saa 10 za mu gitondo ihuriro ry'ingabo zishyigikiwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa ryakoze operation mu kirere ibizwe mu gisirikare nka aerial strike operation, bakoreshejemo drone ndetse bikaba zarafashe urundi rwego nkuko biri kugenda byemezwa kandi bigenda bigaragara byangije ibidasanzwe. Ibi bitero bizakoreshejwemo drone zo mu bwoko bwa kamikazi ndetse n'izo mu bwoko bwa Cat 6. Ibyo bitero byibanze cyane mu duce twa Bidego, Gakenke na Mikenke. Amakuru ava ku rugamba agaragaza ko hakozwe bombardment zikomeye zigamije guhungabanya uburyo bwo kwirwanaho ubwo ruhande rwari rufite igenzura muri utu duce, no kuvuga ku ruhande rwa AFC M23. Abasesenguzi b'ibya gisirikare bavuga gukoresha kamikazi drone mu buryo buhoraho byerekana ko habayeho guhindura tactical ya gisirikare. Abitero zo ku butaka biri gushyigikirwa n'ibikorwa bya reconnaissance ndetse na precision strikes bikorwa n'indege zitagira abapilote. Mu masaha ya mbere ya mu gitondo guhera saa 11 za mu gitondo, amakuru yo ku rugamba yerekanaga ko ihuriro ry'ingabo za FARDC, imitwe ya wazarendo n'ingabo zifatanya nazo bari batangiye operation offensive ikomeye mu duce twa Kibati no mu turere twakikije. Iyo offensive yashyigikiwe n'imbunda ziremereye heavy artillery systems zarashe ibisasu byinshi ku mirongo y'imbere y'urugamba frontline positions, hagamijwe guca intege no gusenya uburyo bwo kwirwanaho bw'umwanzi mbere yo kohereza ingabo mu majyaruguru. Abasesenguzi b'ibya gisirikare baravuga ko ubu buryo buzwi nka artillery preparation fire bwakoreshejwe mbere y'igitero cyaguturutse kugira ngo hatsembe, bikaba rero bizaragiye bigaragara ko bari bagamije kwivugana abayobozi mu gace ka Kibati. Amakuru ava mu baturage aravuga ko humvikanye urusaku rw'amasasu aremereye n'iturika ry'ibisasu kuva mu rukerera kugeza mu masaha ya saa 6. Ibintu byatumye abaturage benshi batangira guhunga berekeza mu bice bifatwa nkaho bifite umutekano ugereranyije n'ahandi. Ku rwego rwa gisirikare ibikorwa byagaragaye muri aka gace byerekana ko impande zombi ziri guhatanira kugenzura koridoro ya Kibati ifite akamaro kanini mu migendere y'ibikorwa bya gisirikare hagati ya Warikare ndetse na Masisi. Abakurikirana iby'intambara bavuga ko igenzura rya Kibati ryafasha uruhande ruzayifata kubona uburyo bwo kugenzura imihanda y'ibikorwa bya gisirikare, military supply routes, ndetse no koroshya ibikorwa byo kohereza ingabo n'ibikoresho ku murongo w'urugamba. Raporo zo ku rugamba kandi zerekana ko bombardement zakozwe mu duce dutuwe n'abaturage benshi zatumye habaho ihungabana rikomeye mu baturage, aho imiryango myinshi yimuwe ku gato n'imiterere y'imirwano.
hari amakuru avuga ko ibikorwa remezo by'abaturage birimo amazu, ibikorwa by'ubucuruzi n'ibindi bikoresho byangiritse bitewe n'amasasu n'ibisasu byaguye muri ibyo bice. Mu rwego rwa operational assessment, ibintu byerekana ko aka gace ka Warikare Masisi gakomeje kuba agace kari imirwano twakita ko ari theater of operation zikomeye cyane muri iyi ntambara, kubera agaciro k'aka gace mu rwego rwa gisirikare, ubukungu ndetse n'imiyoborere biri guhungabana. Kugeza ubu nta mibare yigenga iratangazwa ku mubare wa nyawo wabaguye muri iyi mirwano cyangwa bakomeretse, ariko amakuru ava ku rugamba yemeza ko habaye igihombo ku baturage ndetse no kwimurwa kw'abaturage benshi. Ku mugoroba ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa gatandatu 2026, ibikorwa bya gisirikare byari bigikomeje mu bice bimwe na bimwe, mu gihe impande zihanganye zakomeje gushumangira imyanya yazo no kohereza ingufu nshya ku murongo w'urugamba. Abakurikirana iby'intambara bavuga ko niba ibi bitero bikomeje muri uru rwego bishobora kuvamo exaggeration ya gisirikare ishobora kwagura imirwano mu bice byinshi bya Warikare. Dukomeje n'andi makuru turababwira iby'inkuru ikomeje kugenda igarukwaho, aho umusirikare wa UPDF yashinje FARDC ubwicanyi bukorerwa abaturage. Bihagaze gute? Mu majyepfo ashyira uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu gace ka Ibibye, hakomeje kuvugwa ibirego bikomeye bizateje impaka ku rwego mpuzamahanga nyuma yo kugaragaye video bivugwa ko yafashwe n'umusirikare w'ingabo za Uganda UPDF mu bikorwa bihuriweho bya FARDC na UPDF Operation Shuja. Muri iyo video yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga, uwo musirikare wa UPDF yumvikana avuga ko inshingano z'igisirikare ari ukurinda abaturage, agaragaza ko yahuye n'ishusho yamubabaje cyane ubwo yabonaga umusirikare uvuga ko ari wa FARDC arimo kwica umuturage mu buryo bw'iyicarubozo, harimo no kumukorera ibikorwa by'ubugome birimo kumukomeretsa bikomeye nk'uko rero bigaragaza. Umusirikare agaragaza ko ibyo yabonye binyuranyije n'inshingano z'igisirikare, cyane cyane zirimo kurinda abaturage aho kubica. Aya magambo yakuruye impaka nyinshi cyane mu gihe akarere ka Beni kamaze igihe kagaragaramo ibikorwa by'urugomo n'ibitero by'abitwaje intwaro bikorwa n'imitwe itandukanye. Mu mashusho agaragara muri iyo video humvikanamo ijwi ry'uwo musirikare wa UPDF avuga ko igikorwa yabonye ari icy'ubugome gikomeye, ashinja uruhande rwa FARDC kuba rufite uwo basirikare bashobora kugira uruhare mu bikorwa byo kwica abaturage. Gusa kugeza ubu nta rwego na rumwe rwigenga rurashimangira ukuri kw'ibyo birego ndetse n'amazina y'uvugwa ko ari umusirikare FARDC uvugwa muri ayo mashusho ntaratangazwa ku mugaragaro. Nta tangazo rigaragara niba hari uwafashwe cyangwa niba hari ibihano byafashwe bijyanye n'icyo gikorwa kivugwa. Aya makuru aje mu gihe akarere ka Ibibye kamaze imyaka myinshi kagaragaramo intambara n'umutekano muke, aho imitwe yitwaje intwaro n'ibikorwa bya gisirikare bihuriweho bya FARDC n'ingabo za mahanga bikunze gutera impaka ku bijyanye no kurengera abasivili. Ibi bivugwa byose rero bikaba bishingiye ku mashusho yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga nk'uko rero bikomeje kugenda bigaragara. Nk'uko rero bigaragara imurenge yongeye kwinjira mu bihe bikomeye, nk'uko rero bigaragara aho amakuru ari guturuka mu misozi y'umurenge mu ntara Kivu y'Amajyepfo murasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Haravugwa ihuriro rigizwe n'ingabo za FARDC n'ingabo z'u Burundi n'abarwanya wazana ndetse n'umutwe wa FDLR bagabye ibitero bifashishije ibisasu mu duce dutuwe n'abanyamurenge bikangiza byinshi ndetse bikica amatungo menshi. Nk'uko rero bari gukurikirana ibiri kuba bireba muri ibi bice babigaragaza. Nk'uko amakuru yizewe abaturage bo muri aka karere babivuga, baravuga ko ibyo bisasu byarashwe bifashishijwe indege bikomeje kandi no kugenda byitegurwa, aho bigaragara ko bishobora gufata ibindi bice. Biravugwa kandi ko abaturage bari mu gahinda gakomeye. Abaturage bavuga ko amatungo yabo n'imiryango itandukanye byagize ibibazo, bityo urupfu rw'ayo matungo rukaba rubasigiye igihombo gikomeye, cyane cyane ku bworozi bw'inka aribwo shingiro ry'ubukungu n'imibereho y'abaturage batuye muri ibi bice. Umwe mu baturage batuye umurenge yagize ati, twari tumaze iminsi mike twumva hari ituze. Mu ijoro ryo kuwa mbere agana saa 5 z'ijoro twumvisha urusaku rw'ibisasu byinshi. Mu gitondo dusanga inka nyinshi zapfuye, izindi zakomeretse, abaturage bafite ubwoba bwinshi. Amakuru akomeza avuga ko mu gace ka Gakenke atari honyine ibyo bisasu byaguye. Hari andi makuru yemeza ko ibisasu byageze no mu tundi duce dutandukanye twa Minembwe
nubwo kugeza ubu hataramenyekana imibare nyakuri y'ibyangiritse muri aka gace. Abaturage bo muri utu duce bavuga ko bumvisha urusaku rw'ibisasu byinshi byaturukaga mu bihe bitandukanye by'ijoro, ibintu byatumye benshi bahunga ingo zabo bakarara bihishe mu bihuru no mu misozi kugira ngo birinde ingaruka z'ayo masasu. Iki gitero kibaye nyuma y'igihe gito cyari kimaze hagaragara ituze, aho kuwa gatandatu ku cyumweru no kuwa mbere ku manywa abaturage bari batangiye gusubukura ibikorwa byabo biza buri munsi birimo ubworozi ndetse n'ubuhinzi. Gusa uko bwije niko ibintu bihinduka. Aba baturage bavuga ko ahagana saa 5 z'ijoro aribwo hatangiye kumvikana urusaku rw'indege zitagira abapilote, hakurikiraho urusaku rw'ibisasu byaguye mu mihana itandukanye. Abasesenguzi baravuga ko gukomeza kurasira mu bice bituwe n'abasivili bishobora kurushaho guteza ikibazo cy'ubuhunzi, inzara n'ihungabana mu bijyanye n'umutekano w'abaturage basanzwe bamaze imyaka myinshi bahura n'ibibazo bikomeye cyane. Abaturage b'umurenge barasaba ko hakorwa ibishoboka byose kugira ngo umutekano wongerwe, abaturage barindwe kandi ibikorwa bya gisirikare bitagira bikomeze kugenda bihagarara aho guteza ingaruka zikomeye abaturage. Ni no kuri natwe dusoje dukurikiye bwa mbere kandi subscribe ukomeze kubana natwe.